Mana Data wa twese uri mu ijuru, tugarutse imbere yawe, tugarutse imbere yawe uyu munsi utazongera kubaho no kwibuka ukundi. Tugarutse imbere yawe ngo uturengere Mana, tugarutse imbere yawe ngo uduhaze imbabazi, tugarutse imbere yawe ngo ubwiza bw'Imana twegere, kandi ubwiza bwawe nibumara kutwegera twongere kubona gukomera kwawe, twongere kubonesha amaso yacu bidasanzwe mu izina rya Yesu Kirisito. Turakwegereye Mana, tukwegereje ubuzima bwacu kugira ngo nawe utwiyegereje nk'uko waduhaye iryo sezerano, wariduhaye mu mbaraga z'urukundo n'imbabazi nyinshi n'ubumana n'ububyeyi n'urukundo rudasanzwe utugirira uko bwije n'uko bukeye. Uko niko tugarutse imbere yawe Data, kubw'icyizere dufite ko numara kuduhaza kugukiranuka tubonera mu maraso ya Yesu Kristo Umwami wacu. Data, turagusaba icyo dushaka kandi tukagihabwa. Uri Imana ishoboye byose, uri Imana ikingura aho byanze gukingurika, uri Imana ikingura ugafata urugi kugira ngo Data wongere kugarura ibyiringiro byawe ku muntu igihe amaze kubonesha amaso y'ibyo umukoreye. Uri Imana ikingura aho Satani yakingiraniye imigisha yacu, ugakingura bigafunguka bigakunda, nuko amashimwe akaboneka. Uwiteka Imana Nyiringabo, reka iki gitondo tuvuge gukomera kwawe, nitubivuga bikuzamukire ari umubavu uguhumurira neza, nuko wongere kwiyereka ubwoko bwawe, wongere kwiyereka amaso yacu, wongere kwiyereka ubuzima bwacu, wongere kwiyereka imikorere yacu, wongere kwiyereka kutwiyereka ku byifuzo byacu, ubisubize Mana. Hari uko abantu bakwifuzaho, hari uko abantu bari kugutekerezaho Data, ko wazamura imbaraga z'amaboko yabo, imbaraga z'amaboko yacu ukazubaka, tugakomera tugakora iby'ubutwari, tugakomera tugakora imirimo ifatika, kwa kundi wavuze ngo nimunyumvira, nimuba muri njye, amagambo yanjye akaba muri mwe, ngo muzasaba icyo mushaka, ngo muzakore icyo mushaka, tuzarimana nawe. Uduha isezerano rikomeye ry'uko uduhaye ubutware n'ubushobozi bwo kwitwa abana bawe, ngo uko niko tuzarema, uko niko tuzakora bikunde, uko niko Data tuzashinga business zigakunda, uko niko Data tuzatekereza bikaba byiza, uko Data niko tuzashyira mu bikorwa udufashije udushyigikiye bigakunda, abatureba, abadukurikirana, abatuba hafi, ba bandi baturunguruka, abo bakabona imirimo yawe, imirimo yawe igakora ibikomeye, imirimo yawe ikaduhaza gukiranuka, imirimo yawe ikaduhaza urukundo, imirimo yawe ikaduhaza gukomera. Twamara gukomera tugakora iby'ubutwari, twamara gukomera tugakomeza abandi, twamara gukomera tugakomeza Abanyarwanda, twamara gukomera ab'amahanga bakatugarukaho bakavuga ngo burya ba bantu bakomejwe n'Imana. Haleluya! Ba bantu bakomejwe n'Imana, uko wamize cya kiyoka kimirishije imbaraga zikomeye, imbaraga zikomeye za zindi wagaragaje hano ku isi mu rukundo rukomeye, mu kwitanga k'umwana wa Yesu Kristo akaza muri iyi si akamira imbaraga z'ikiyoka. Wongere umire imbaraga ziturwanya, reka umire ubushobozi bwa Sekibi, reka umire ubushobozi bw'abanzi, ba badayimoni bose bahagurukiye kwanga ubwoko bwawe, kurwanya, kwishyira hejuru ku buzima bwo abo wacunguje amaraso y'igiciro cyinshi, ayo yaviriye ku musaraba i Gologota. Reka wongere umire izo mbaraga z'umwijima ze gutesha agaciro urwo rukundo rw'amaraso ya Yesu. Dore zihora zigaragambya, dore zihora zishyira hejuru, dore zihora zishaka abo zanyura, dore zihora zishaka abo zanyungutira, dore zihora zishaka abo zayongobeza, dore zihora zishaka kumira, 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 dore zihora zishaka kumira no kurwanya, ariko uri Imana ishoboye. Uri Imana ikiranuka, uri Imana ituba hafi ubuzima bukemera, uri Imana ituba hafi ubuzima bugakunda, uri Imana ituba hafi, Data, icyerekezo cyacu kigasobanuka, ibyari byanze kugira isura bikagira ishusho, ibyari byanze kugira isura bigasobanuka imbere y'amaso y'abantu, amaso y'abantu akabibona agahimbaza izina ryawe, kuko uri Imana ishoboye, uri Imana twizeye, uri Imana ikiranuka, kandi igihe kigeze, Data, gukiranuka kwawe kuritamurura kukarenga izuba, kuritamurura kukarenga inyenyeri, kuritamurura kukarenga ukwezi, bikaba isanzure, nuko abantu bakavuga ngo dore ni Imana ibikoze, abantu bakavuga ngo dore gukomera kw'Imana, abantu bakamamaza Uwiteka Nyiringabo, abantu bakamamaza ibigaragara, ibifatika ku buzima. Dore Uwiteka Nyiringabo, turaguhamagaye, turakuraritse ku buzima bwacu, ku buzima bw'abacu, ku buzima, Data, bw'abagushyiraho igishoro cyo kwizera. Reka kwizera kugira agaciro, kwizera kugira umumaro, kwizera kugira ni wowe wo kubihesha agaciro, ni wowe guhesha agaciro kwizera kw'abakwiringiye. Reka abakwizeye usohoreshe ubuntu n'umwete wawe, kuko uri Imana inyembabazi, uri Imana ishoboye, uri Imana izi kurinda, uri Imana yacu. Wivugiye n'ijambo ryawe ngo uzatugarukaho, uzatugira umutungo wawe bwite, uzatugira ubwoko bwawe, kandi wongeraho ngo uzatugira ubwoko bukomeye, wongeraho ngo uzatugira abana bawe, ngo uzatugarukaho, ngo uzatubabarira nk'uko umubyeyi ababarira umwana we umukorera. Haleluya! Ngo muzaba abanjye, ngo muzaba umutungo wanjye bwite. Data, tugushimiye iryo sezerano. Oh haleluya! Tugushimiye iryo sezerano, tugushimiye isezerano ryiza. Reka rizatwomeho n'urubyaro rwacu n'abazadukomokaho. Data wa twese uri mu ijuru, reka ureme, ureme, ureme ibidasanzwe mu rubyiruko, ureme ibidasanzwe mu basore n'inkumi, ureme ibidasanzwe mu bubatsi ngo reka imigisha, Data, isobanuke, imiryango igubwe neza, imiryango yongere kugira ubuzima. Reka igiti cyumye wongere kukigabiza amashami, reka igiti cyumye wongere kukigabiza ubuzima, reka igiti cyumye cyongere, Data, gushibuka cyera imbuto. Data, reka amashami agaragare, reka amashami yongere kugira ubuzima, igiti cyongere kwera imbuto, twongere kwera imbuto, twongere gusoroma. Reka Uwiteka Nyiringabo, haleluya, reka abari bihebye basubize ubuzima. Oh haleluya! Bari bongeye gutentebuka, ariko basubizemo imbaraga. Reka udusubizemo imbaraga, amaso yacu yongere kwambara ibyiringiro. Haleluya! Reka udukore ku maso, Data, ibyiringiro byawe biba akazi muri twe, ibyiringiro biturukaho, cya gishoro tugushora cyo kukwiringira, reka gikore akazi muri twe. Urakoze Mana ushoboye byose, nta kikunanira. Tukuba hafi, tukavuga isengesho nk'iri kugira ngo ugumane natwe. Data, tugucire bugufi kugira ngo izina ryawe ryo rishyirwe hejuru, kugira ngo ubuzima bwacu bwongere kuzanzamurwa nawe. Data, tuzi imbere yawe ibihe byose, kuko uri Imana, uri Imana yacu, natwe tukaba abana bawe. Ubuzima bwose, ubuzima bwiza, ubuzima bw'umubyeyi tubukesha wowe, tubukesha wowe Mana. Ni wowe utubera umubyeyi bikemera, ni wowe utubera. W'urukundo, niwe utwereka urukundo tukishima, niwe utwereka urukundo tukongera tukagira ibyiringiro, niwe utwereka urukundo ubuzima bukongera bukagaruka. Mu izina rya Yesu, natwe turagushimye kubw'ibyo byose udukorera, kandi ukabidukorera tudakwiye. Oh, gukiranirwa kwacu ni kwinshi, ntitwari dukwiye kugirirwa neza nawe, ariko kuko uri umubyeyi, kuko uri Imana yuje urukundo, yuje imbabazi n'ububyeyi, mu nshingano zawe ubikora neza. Haleluya! Mu nshingano zawe ubikora neza, natwe turagushima. Icyubahiro ni icyawe, Mana. Icyubahiro ni icyawe, Mana. Icyubahiro ni icyawe. Turagushimiye ko ufunguye imiryango, turagushimiye ko udufunguriye ubuzima, turagushimiye ko udufunguriye ibyo twabonaga bidashoboka, turagushimiye ko ufunguye amarembo, amarembo y'urukundo, amarembo y'imbabazi, amarembo y'ubuzima, amarembo yo gukomeza business. Amarembo urayafunguye mu buzima bwacu. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. Haleluya! Turagushimiye, Data. Icyubahiro cyawe ni kize, ubwami bwawe nibuze, Data. Amaboko yacu tuyaramburiye kugushima ibyo ukoze, ibyo uzakora, ibyo wakoze byose ni ubuzima kuri twe, Data. Rero situzibagirwa, sinzibagirwa, sinzibagirwa, sinzibagirwa imirindi yawe numva yo gutabarwa. Sinzibagirwa, sinzibagirwa imirindi yawe numva, imirindi yo gutabarwa. Sinzibagirwa, sinzibagirwa imirindi yawe numva, imirindi yo gutabarwa. Imana Data wa twese uri mu ijuru, Uwiteka Nyiringabo, uwaremye ijuru n'isi, Data wa twese udukunda, iki gitondo, Mana, turi imbere y'ubwiza bwawe. Tubera Imana, tukubera ubwoko, amaraso ya Yesu atugereho, amaraso ya Yesu adutwikire, uturebe muri iyo ndorerwamo y'amaraso ya Yesu Kristo Umwami wacu. Reka tugumanye nawe, Data, utubere Imana. Reka iri sengesho ritubere iry'umugisha uyu munsi, rituremere amahirwe. Reka iri sengesho riremere bene Data amahirwe. Reka iri sengesho riremere ubuzima abaryumva, abarikurikirana. Reka iri sengesho rihindure ibintu byanze guhinduka. Reka iri sengesho, Data, ryuzure imbabazi n'urukundo udukunda ibihe byose. Haleluya! Uri Imana yacu kandi uri Imana twiringiye. Imitima yacu turayikwegereje, Uwiteka Nyiringabo, Imana yacu idukunda ibihe byose, ukatwitaho, ukamenya ibidukwiriye. Data, tukumva ijwi ryawe mu ndoto, mu nzozi, aho turi hose twakwegera, ukatwegera uwikoranye urukundo rwinshi n'imbabazi, ukavugana natwe, Data, ukatwongorera, ukavuga ngo: "Bana banjye, uraturengeye, uradutabaye." Reka, Data, ukomeze utwiteho, usubize ibyifuzo by'umukumbi wawe, Uwiteka Nyiringabo. Haleluya, haleluya! Reka utwiteho kuko, Data, nk'uko umwana yegera umubyeyi wiwe akamuha icyifuzo kandi akaba amufitiye icyizere ko kirasubizwa, uko nawe niko tugufitiye icyizere nka Data wa twese udukunda, watwiyegereje mu rukundo rwinshi rwatumye utanga umwana wawe w'ikinege. Ayo maraso wayatureberamo ibihe byose, ukatwita abakiranutsi. Uko niko, Data, uko iyo umaze kutwishimira muri izo mbaraga z'amaraso ya Yesu Kirisito, uko niko uvuga ngo: "Bana banjye, ndabatabaye, ndabarengeye." Uko niko tuzi imbere yawe, Data, twaba tumaze kumva ko dufite icyizere cy'imbabazi zawe watubabariye, kandi wongeye kutwogesha ayo maraso, wongeye kutubonera muri iyo ndorerwamo y'ayo maraso, tukakugirira icyizere, tukakubwira, tukaguhereza ibyifuzo byacu, nuko ukabisubizanya n'ingoga nyinshi, kuko uri umubyeyi wuje urukundo rwinshi. menshi n'impuhwe. Data wa twese rero, ubwo icyizere cyacu kitubereye umutungo kandi ufitiwe icyizere, natwe tuguhereje ibyifuzo byacu. Haleluya! Reka imitima yacu ibohoke kuko tugufitiye icyizere. Reka ubuzima bwacu bube ubuzima kuko tugufitiye icyizere. Data utakugirira icyizere ni wa mwana w'ingayi, kuko hari byinshi wakoze, hari ibyo ukora, hari ibyo uzakora, kandi byose dufitiye icyizere. Haleluya! Tubera Imana, tukubera ubwoko. Tugusabye imbaraga zo gukomera tugakora iby'ubutwari, kuko muri wowe harimo byose. Haleluya! Uyu munsi ntuzongera kubaho no kwibuka ukundi. Uyu munsi mu buzima uzatubera inkomezi. Data wa twese uri mu ijuru, uri kumwe natwe, ugumanye natwe, tukwizeye, tukwiringiye. Data wa twese, niko tugiye gusengera ingeri zitandukanye: abahungu n'abakobwa, abagabo n'ababyeyi, abakecuru n'abakambwe, ngo izo ngeri zose uziteho. Genderera abasore n'inkumi, Data, ubambike imbaraga, ubambike gukomera, ubambike gukora iby'ubutwari. Data, mu mutima yabo hakomere cyane, hakomere bikomeza kandi biborohera gukora iby'ubutwari kuko babonye imbaraga ziguturukaho. Abasore bakeneye imbaraga, Mana, bakeneye imbaraga mu bihe nk'ibi, bakeneye imbaraga mu bihe nk'ibi bigoye, bakeneye imbaraga mu bihe nk'ibi bigoye abagenzi. Uwiteka Nyiringabo, ababyeyi, abagabo, abubatse ingo, ibihe nk'ibi biragoye, Mana, ibihe nk'ibi biragoye cyane, bigoye mugenzi, bigoye Data bamaze kukwiringira. Reka ugumane natwe, uturengere, twiteho, tubere Imana, tukubere ubwoko, tubere Imana, tugumane nawe ibihe byose, tuvuge ngo uri Imana ishoboye, uri Imana ikora. Reka habeho, Data, ibikorwa byo kwamamaza ibitangaza dukorera, kuko Data wa twese, iyo tubyamamaje Satani akorwa n'isoni, acika intege, kandi ijambo ryawe rivuga ngo mwirukane Satani azabahunga, mwirukane umubi azabahunga, nimuhunge icyaha mwiruka. Ni uko Uwiteka Nyiringabo duha imbaraga zo kwiruka duhunga icyaha. Reka rero wubatse ingo, ni umushinga wawe watangije mu isi, kandi Satani arawuhagurukiye, ibihe binini awuhagurukiye, ibihe birebire awuhagurukiye. Reka ugumane rero n'ubwoko bwawe, uzi kurwana, uzi kurinda, uzi kurengera, uzi gutabara. Reka ubutabazi bwawe buboneke, Data, reka ubutabazi buhagere, reka ubutabazi, Data, buze ari support ikomeye, buri wese ayibone. Ni uko Uwiteka Nyiringabo ugarura ubwenge bw'abazimiye, ugarura ubwenge bw'abadamu, ugarura ubwenge bw'abagabo, twongere kwitekerezaho, Data. Igihe nk'iki tugusabye imbaraga zo kurwana dukomeye, dukora iby'ubutwari. Mana Data wa twese uri mu ijuru, kuko ari wowe ushoboye, kuko ari wowe utsinda, kuko ari wowe umenagura ibyishyize hejuru ku buzima bwacu, tugusabye imbaraga, tugusabye gukomera, tugusabye ibyiringiro bizima. Imana Data uwa twese uhoraho kandi ibihe byose uzahorana natwe, uko niko, Data, twongeye gushora imbaraga zo kukwegereza imitima yacu, dusabira bene Data. Uko niko Timoteyo yavuze ngo dusabirane bene Data, uko niko Pawulo yavuze, uko niko abatubanjirije, intumwa n'abahanuzi, oh haleluya, uko niko bagize iyerekwa baravuga ngo twisabire, dusabirana bene Data, kandi uko niko bari bafite imbaraga z'ibyiringiro bizima, kuko bakugiriye icyizere mu buzima, bakugiriye icyizere mu rugendo, bakugiriye icyizere mu mitekerereze yabo, bakugiriye icyizere kuko bari bazi ko ushoboye, bakugiriye icyizere, Mana. Haleluya! Ugumanye natwe hari Imana, natwe tukavuga ngo hari Imana, hari Imana yadukoreye ibikomeye, hari Imana yabanye natwe. Data, hari benshi bavuga bashidikanya, ariko icyo tugushimira ni uko wamaze kuturinda ishidikanya Mana, wamaze kudukura muri ubwo buzima bwo gushidikanyaho. Twabonye byinshi watwiyeretse mu buryo butandukanye, natwe amaso yacu, haleluya, yongera kwambara imbaraga z'ibyiringiro, imitekerereze yacu yambara imbaraga z'ibyiringiro, ibyo bikaduha imbaraga zidasanzwe zo kukugirira icyizere ibihe byose, kuko intambara turwana hano mu isi zituma dukomeza gucika intege mu rugendo, ndetse tukagabanya ibyiringiro, Data, byo kukwizera. Uko niko ababa hafi yawe ugenda ubongeramo imbaraga zo gukomera. Uko niko, Data, ngo uwakwiringiye, wakwegereje ubuzima, ngo nawe ujya ushyiramo imbaraga nyinshi zo kumwegereza ubundi. Wakwegereje umutima, ushyiramo imbaraga nyinshi zo kumwegereza uwawe, ukamwongorera, ukamugira inama, ukamwongera imbaraga mu rugendo, ukamwongerera ubuzima. Data, bidusaba imbaraga nyinshi, nyinshi, nyinshi zo kugira ngo ibi byiringiro tubigumane. Haleluya! Kuko rero uri umubyeyi mwiza uhorana impuhwe nyinshi n'urukundo, uhorana ibihe natwe, uhorana ibihe, uri Imana y'ibihe, uri Imana, Data, y'ibihe bitarangira. Kuko natwe, Data, watugiriye icyizere ukatwita abana bawe, ukavuga ngo nimuba muri nge, amagambo yanjye akaba muri mwe, ngo nidusaba icyo dushaka tuzagihabwa. Amagambo yawe tuyafitiye icyizere kandi yatubereye inkomezi, Data, yatubereye inkomezi, yatubereye inkomezi ibihe byose, ibihe byashize, ibihe turimo, ibihe bizaza, azahora ari inkomezi ku buzima bwacu. Natwe turagushimye, Witeka Nyiringabo. Rero uyu munsi utazongera kubaho no kugaruka ukundi mu buzima bwacu, reka uturemere ibyiringiro, reka turemere ubuzima, ubuzima bushyashya, utuvane aho mu buryo tujya mu bundi. Data, uturemere ibishyashya. Turasabye ngo uremere bene data, turabasabiye ngo uremere abafite ibyifuzo bitandukanye, ubaremere bishya, kugira ngo, Data, izina ryawe rikomeze kubahwa mu mitima yabo. Uwiteka Nyiringabo, hari urubyiruko rufite ibyifuzo bitandukanye, hari ababyeyi bafite ibyifuzo bitandukanye, hari abakambwe, abageze mu zabukuru bafite ibyifuzo, ariko byose ubishoboye nk'Imana kubisubiza kandi ukabisubiza neza, ugasubiriza igihe. Mana Iteka Nyiringabo, Uwiteka nyir'ibihe byose, Uwiteka ushoboye, Uwiteka ubana natwe, umubyeyi wacu ibihe byose, haleluya, haleluya! Usubiriza igihe kandi mu bihe n'ibihe duhorana amashimwe, mu bihe n'ibihe duhorana ibyiringiro, mu bihe n'ibihe uhorana natwe, Data wa twese. Rero niyo mpamvu tuzamuriye imbere yawe amashimwe dusoza iri sengesho, kugira ngo, Data, azamuke ari umubavu uguhumurira neza, nawe mu bwami bwawe umanure ibidukwiriye, umanure ubuzima, umanure ibyiringiro, umanure ubukire, umanure ubushobozi, umanure ibyiringiro, umanure ibyishimo mu buzima. Reka, Data, aya mashimwe azamuka ari umubavu uguhumuriye neza, umanure ibidukwiriye kuko wowe urabisobanukiwe. Umanure, umanure, umanure kuri buri wese, kuri bene data, umanure ubuzima, umanure ibishyashya ku buzima bwabo. Turizeye, turakwiringiye mu izina rya Yesu Kirisito Umwami wacu. Mana ikiranuka, Mana y'ibyiringiro bizima kandi bidakoze isoni, Imana twizeye kandi kwizera kwacu nibwo buzima, nibwo buzima tudashidikanyaho ko ibyo udukorera ari inzira y'ibyishimo byacu n'ibyiringiro byacu n'ubuzima bwacu no kubaho kwacu. Haleluya! Mana Data wa twese, turi imbere yawe, ibiremwa byawe, abo wakunze, abo wagiriye icyizere ukaduhereza umwana wa Yesu Kirisito ngo atubere igitambo, impongano y'ibyaha byacu. Natwe waturebeye mu kidendezi cy'ayo maraso ya Yesu Kirisito, atubera umwami n'umukiza mu gucungura ubugingo bwacu. Iki gitondo rero, Data, reka twumve ubuzima, twumve amahoro agendagenda muri twe, kandi tugushimira ibyo ukora, ibyo uzakora, ibyo wakoze, ibyo byose. Reka ayo mashimwe tuyazamurire imbere y'ubwiza bwawe, bikubera umubavu guhumurira neza twebwe ubwoko bwawe, twebwe wowe waronse mu bisa by'amaraso ayo Yesu yamenye ku musaraba i Gologota. Ayo, Data, niyo yaducunguye, ayo niyo yatwegereje ubuzima bwawe, ayo niyo yaduhinduye kuba abana b'Imana. Natwe turishimye, Mana, natwe turanezerewe, natwe dufite, Data, icyo tuvuga, dufite ijambo turiheshejwe n'urukundo wadukunze ubwo watwohererezaga uwo mwana. Uwo mwana nawe akabikunda, Data, akaza afite ubushake n'ishyaka ryo kutwegereza ubuzima bwawe. Mana, reka iki gitondo rero natwe twinjire mu buzima bwo kuramira mu rukundo rwawe, Mana. Ayo, haleluya! Ibiremwa byawe, reka twinjire mu buzima bwo kurama mu mbabazi zawe. Reka imbabazi zawe, Data, zidutwikire, zigumane natwe. Haleluya, haleluya! Abasore n'abakobwa binjire muri izo mbabazi zo kuramira mu buntu bwawe. Ubarinde ikibi, ubarinde ibibahungabanya, ubarinde amarari y'iby'isi, ubarinde urugomo, ubarinde, Data, impande zose habeho uburinzi bwawe. Ni ukuri, urinde ubukumi bwabo, urinde ubusore bwabo, kugira ngo, Data Uwiteka Nyiringabo, icyubahiro cy'ubuzima bwabo kitaba ikimburamumaro. Uri Imana yera, uri Imana ikiranuka. Reka n'ubuzima bwacu, Data, oh haleluya, ubwambike imbaraga zo gukiranuka, uzambike ubuzima. Reka abagabo, Data, n'abagore, ababyeyi, abapapa, reka binjire muri ubwo buzima bwo kuramira mu mbabazi zawe. Oh haleluya! Ingo zongere kubakika. Dore hanze biragwiriye ko ingo ziri gusenyuka. Satani arashaka kubangamira igitekerezo cyawe, Mana, ariko imbaraga zawe, imbabazi zawe ziratangaje. Reka Uwiteka Nyiringabo umanure abamarayika, oh, bambaye, batwaye inkota ityaye amugi yose, basenye, barimbure imbaraga z'umubi, imbaraga z'ubugome, mu izina rya Yesu. Nk'uko Uwiteka Nyiringabo, ingo zongere kubakika, zongere kugira ubuzima, zongere kubaho. Uwiteka Nyiringabo, reka abarira baruhuke, reka abarira bahozwe, reka abarira, Data, ubahanagura amarira ku maso. Ukuri Imana ishoboye, kuri Imana ikomeye, kuri Imana ikora bigakunda, kuri Imana nyamana. Reka Uwiteka Nyiringabo, uwo ubuzima bwawe ntibutwegera, ibintu bihinduke, imbaraga z'umwijima zihunge mu izina rya Yesu Kirisito. Uri Imana ishoboye byose, nta kikunanira, Mana. Natwe iki gitondo turegamiye, turizeye, turishingikirije ku buzima bwawe, Mana, ku mbabazi zawe, ku rukundo rwawe, kugira ngo biturengere, bituramize amaboko. Wowe Uwiteka Nyiringabo, reka twumve ubuzima bugarutse, twongere guhumeka neza, twongere kumva impumeko nzima mu izina rya Yesu. Uwiteka Nyiringabo, tube hafi kuko ushoboye byose, tubere Imana, tukubere abana, tukubere. Tukubera abana bawe, tuba umutungo wawe bwite, kuko warabitwemereye ngo uzatugarura, uzatuba hafi, uzatugarura, uzaturengera. Uwiteka Nyiringabo, reka Uwiteka Nyiringabo tugaruke mu rwuri, twongere turishe ubwatsi butoshye. Haleluya, haleluya. Reka abasore n'inkumi basubire mu rwuri, bongere barishe ubwatsi butoshye, bamire ikinyabupfura. Reka banyungute ikinyabupfura. Oh, haleluya. Umuco wongere ugaruke, umuco ugaruke muri bo mu izina rya Yesu. Reka kwihangana, kunesha kongere kugaruke mu rubyiruko mu izina rya Yesu. Imbaraga z'umwijima zihunge, ubumenyi bugaruke, ubwenge n'ubuhanga bugaruke. Uwiteka Nyiringabo, mu bubatsi ngo reka kwihangana kugaruke, kunesha kugaruke, utsinda ikibi, tsinda imbaraga z'ubugome bwa Satani n'ubucakura bwose mu izina rya Yesu. Reka ubwo bwongere buhunge, imbaraga z'umwijima zizana ibyo ubwo bucakura, reka zihunge mu izina rya Yesu. Reka Uwiteka Nyiringabo ugumane natwe, uturengere, utubere Imana, natwe tuba abana bawe. Urashoboye Imana, uzi kurengera, uzi kurinda. Oh, haleluya. Uzi kurinda abakwishingikirijeho, abashaka kubana n'ubuzima bwawe, abafite ubwo bushake, abafite Data icyo cyerekezo, abafite iyo ntumbero. Ujye umanuka ukabana nabo, ukabarengera, ukababera umubyeyi, ukababera Imana. Iyo Data baciye umugozi wo kwitandukanya n'ikibi, haleluya, nawe ujya wegera, kuko waravuze tuzotera intambwe imwe, utere 99 udusanga. Ibyo Data, mu ijambo ryawe, mu gukiranuka kwawe, ujye ubishobora, ujye ubishobora Mana, urabishoboye kuko urashoboye Mana, uzi kurengera, uzi kurinda Mana. Oh, haleluya. Oh, ukwiriye amashimwe. Niyo mpamvu duhagurukije umwanya w'iri sengesho ngo natwe Data utube hafi, uturengere, utubere Imana, natwe tuba abana bawe. Data wa twese uri mu ijuru, uko niko wavuze mu ijambo ryawe ngo namanuwe, manuwe, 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 manuwe no kumva ubwoko bwanjye burira, butaka. Data, uko niko wivugiye mu ijambo ryawe. Oh, haleluya. Kandi nta kindi kiduhesha kuba ubwoko bwawe, ni imbaraga z'amaraso ya Yesu. Oh, gukiranuka kwawe, ukunda umwana w'umuntu. Wabonaga Data ku buzima burangiye, uravuga uti nongeye kumva umuborogo, nongeye kumva umwana w'umuntu. Data, umugarukaho, ongera utugarukeho Data, Papayi mwiza. Oh, haleluya. Tugarukeho, reka utugarukeho, reka ugaruke ku Banyarwanda, reka ugaruke ku batuye isi, ugaruke Data, oh, ku gihugu cya Isiraheli. Data, ugaruke ku bwoko bwawe, wongere Data, oh, ugaruke ku bwoko bwawe, ugarukeho Mana. Rindi isezerano, rindi isezerano Data, cogoza ubucakura bwa Satani. Data, ucogoza ubucakura bwo kwishyira hejuru kw'ibihugu. Data wa twese uri mu ijuru, nugaruka ku bwoko bwawe, urinde abakuru b'ibihugu kwishyira hejuru, guteza intambara mu isi, guteza amakimbirane. Data wa twese uri mu ijuru, reka ugaruke ku bwoko bwawe, tsinde, tsinde ubucakura, kuko niwe ushoboye gutsinda Mana. Data wa twese uri mu ijuru, kuko ushoboye byose, natwe byose turabikubwiye. Dore intambara mu isi zibaye nyinshi, amakimbirane abaye menshi, ariko kuko ushoboye, Uwiteka Nyiringabo, ngo aho abagabo barwaniye, ngo Uwiteka Nyiringabo, ubwoko bwawe burahangirikira. Ese Uwiteka Nyiringabo, ni igiki cyakorwa ngo ibi bisobanuke? Uwiteka Nyiringabo, icyo abantu bapfa, Data Nyiringabo, basanga aricyo bapfana, bakeneye ubuzima bw'Imana. kugira ngo bukorere hagati muri bo. Data, bisobanukirwe, abantu biyubake, abantu baharanire kwiyubaka, baharanire ubuzima bw'iterambere, barwanye ubuzima bw'amakimbirane, mu izina rya Yesu. Uzi kurinda, kuko niko wabwiye Gidiyoni ngo: "Nzakurinda, nzagendana nawe." Aragenda arakubita, aragenda arakubita, arashwanyaguza. Oh, uko rero niko Uwiteka Nyiringabo, iyo abantu banze kwirinda amakimbirane, uko niko Uwiteka Nyiringabo wiyegereza abarengana, wiyegereza ubwoko bwawe, wiyegereza, Uwiteka Nyiringabo, bamenyanye nawe, nuko ukabagabiza abanzi babo, ukabagabiza ababarwanya, ukabagabiza ababarenganya. Uko niko warengeye Dawidi, uko niko wagiye urwanira ubwoko bwawe, abiyegereza ubuzima bwawe, abarengana ukabarenganura. Data wa twese, iki gitondo ntikizongera kwibagirana, ntikizongera kwibukwa, Uwiteka Nyiringabo, ariko tuzakigiramo amateka. Uko niko kitazibagirana, kizibukwa mu mateka, ariko ntikizagaruka. Uko rero niko tuzamuye iri sengesho kugira ngo rikubere umubavu guhumura neza. Turabigusabye Mana, turabigusabye Mana, turengere utube hafi, turengere utube hafi Mana, ko urukundo rwawe ruhoraho, urukundo rwawe ruhoraho Mana, ruhoraho, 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 ruhoraho ku bwoko bwawe Mana. Haleluya, haleluya. Turagushima iki gitondo, turaguhimbaje mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Uwiteka Nyiringabo, dore Uwiteka Nyiringabo, tuzamutse umusozi w'iruhanya, ariko twibutse ko iminsi yose wagendanye natwe, wagendanye natwe Mana, waraturengeye, waturamije amaboko, ukuboko kwawe, waturamije ukuboko kwawe, waturamije ukuboko kwawe Mana. Mana, waraturengeye, twarakubonye cya gihe. Izina ryawe niryubahwe, ubwami bwawe nibuze, ingoma yawe niyubahwe, ingoma yawe niyogere, ingoma yawe niyogere, ingoma yawe niyogere Mana. Oh, haleluya! Icyubahiro cyawe kiganza ibihe byose. Uko niko wavuganye n'ubwoko bwawe. Oh, haleluya! Umanukanye imbabazi nyinshi. Oh, urengeye abarira, uje kubahoza amarira. Data, ku maso urabumukije, urabarengeye, ubaramije ukuboko kwawe Mana Data. Mana Data, turamije ukuboko kwawe, turamije amaboko yawe. Haleluya, haleluya! Turamije amaboko yawe kuko uri umurengezi mwiza, uri umutabazi utabura kuboneka mu bya ridezevo mayikinezevo totime. Uri Imana, uri Imana, uri Imana ishoboye byose, kandi umurengezi, umunyembabazi nyinshi zitarondoreka. Witwa Uwiteka Nyiringabo. Iki gitondo kitazongera kubaho no kwibuka ukundi. Oh Data, uturamize amaboko yawe, turamize imbabazi zawe, tube hafi, twegerane n'ubuntu bwawe n'ubuzima bwawe. Natwe tukwegereje imitima yacu. Oh haleluya! Tukwegereje imitima yacu Mana, kuko twizeye imbabazi zawe, twizeye ubuntu bwawe butangaje Mana. Ndamishe amaboko yawe, yo ndamishe amaboko yawe Mana yanjye, uhora undengera. Ho Data, nicyo cyatumye Salomo avuga ati: "Nari umusore none ndashaje, ntabwo nigeze mbona umukiranutsi arekwa." Natwe, Data, mu bise by'amaraso ya Yesu, ko twamaze kwizera izo mbabazi, uraza uratwegera, uduhereza ubuzima, uravuga ngo mbahaye ubutware n'ubushobozi bwo kwitwa abana bawe. Mana, icyo cyizere watugiriye, twari abanyabyaha, twaragugomye, twaragucumuyeho, icyo nicyo tuzagendana, kikatubera ubuzima, Mana, kikatubera ubuzima, ubwo buzima tukagendana nabwo, bukatubera inkomezi, bukatubera akabando k'iminsi. Data wa twese uri mu ijuru, reka ukomeze kubahirwa hagati mu buzima bwacu, kuko Data wamaze kutwiyegereza muri ayo maraso y'umwana wawe w'ikinege, muri ayo maraso, muri ayo maraso, muri ayo maraso, muri ayo maraso. Data wa twese uri mu ijuru, aho niho dufitiye ubuzima, aho niho dufitiye amahoro, aho niho dufitiye icyerekezo, aho niho dufitiye, aho niho turwanyiriza irari, ryarari rituzanira urupfu, ryarari rituzanira gupfa. Muri ayo maraso niho turwana, aho niho dukura imbaraga zo kurwana tugatsinda. Oh, haleluya! Ayo maraso ni meza, amaraso ya Yesu ni meza, yaduhinduye abana b'Imana. Yo, amaraso ya Yesu ni meza, yaduhinduye abana b'Imana. Yo, amaraso ya Yesu ni meza we, yaduhinduye abana b'Imana. Yo, amaraso ya Yesu ni meza we, yaduhinduye abana b'Imana. Yo, amaraso y'Umwami ni meza we, yaduhinduye abana b'Imana we. Yo, amaraso ya Yesu ni meza we, yaduhinduye abana b'Imana. Amaraso, amaraso y'Umwami ni meza we, yaduhinduye abana b'Imana we. Amaraso ya Yesu ni meza we. Oh, haleluya! Amaraso yawe ni meza, yaduhinduye abana b'Imana. Yo, amaraso ya Yesu ni meza we, yaduhinduye abana b'Imana we. Amaraso Yesu ni meza we, yaduhinduye abana. Mana, uko niko tugushimira, uko wagusha ugusha imvura y'umugisha, na n'ubu uri kuyigusha, Mana, imvura y'umugisha. Natwe turizerera mu mbaraga z'ayo maraso, ibyiza utugenera umunsi ku munsi, iminsi itandukanye. Data, uko niko tubona umunsi udasanzwe, kuko ubuntu bwawe busaga, imbabazi zawe zihoraho. Data, uri mwiza kandi ubereye mwiza bagutegereje bose, ubereye mwiza bakwiringira, Mana. Haleluya! Ubereye mwiza abakuri hafi, bakwegereza imitima, nawe ukabegereza ubuzima. Redezevo kuremeze tutayime somando yo rezevo krese. Mana Data wa twese, oh haleluya! Ko niko wahaye intumwa ubwo bari mu cyumba cyo hejuru i Yerusalemu, ubwo bari bamaze kwiyegereza ubuzima bwawe, icyo cyari ikimenyetso ko ubahinduriye ubuzima. Ubuzima, hari ubuzima bavuyemo, hari ubundi bagiyemo. Data wa twese, ngo bahe ikimenyetso cyo kuvuga urundi rurimi. Redezeva kremezo. Oh, haleluya! Ngo abari aho ngaho batungurwa nuko haza umuriri, umuriri, umuriri w'indimi zidasanzwe. Haleluya! Umuriri, babona umuriro mu ndimi z'umuriro, babona Imana, babona ibintu bihindura isura. Nuko abantu benshi barakizwa, barahindukira, bahindukirira ubwiza bw'ijambo ryawe wari waravuganye n'ubwoko bwawe. Data wa twese uri mu ijuru, abatarumva bazumva, abatarabona bazabona, abatarasobanukirwa bazasobanukirwa kuri Imana. Data wa twese rero, ngo biba byiza, biba byiza iyo twomatanye n'ubuzima bwawe, ukaduhindura uko ubishaka, natwe Data tukabaho mu cyerekezo gifite intego. Intego dufite iki gitondo rero ni ukubana n'ubwiza bw'Imana, ni ukubana n'ubuzima bw'Imana, ni ukubana nawe Kirisito mu mbabazi, mu rukundo rw'Imana n'ubuzima bw'Imana bikomatana natwe iteka ryose, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, amen, amen, amen.